Nshaka Yesu ni inshuti yanjye ubu, ni umujyanama unyobora. Nshaka Yesu ngo ansindire umwanzi, njyenyine nzi ko ntacyo maze. Nshaka Yesu. Aya ni amagambo meza y'umuririmbyi w'134 araririmba ngo nshaka Yesu. Ndagusabye kugira ngo wumve aya magambo y'uyu muririmbyi, ni meza cyane. Kandi niba utarakanda subscribe kuri iyi channel y'Isoko Yeza, uyikore kugira ngo ibintu byiza nk'ibi ntukajye ubicikwa. Uyu muririmbyi akomeje kuririmba ngo nshaka Yesu nta wundi nifuza, andengera mu byago by'iyi si. Nshaka Yesu niwe umpumuriza, naho undi yakwishoboza njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu ni inshuti yanjye ubu, ni umujyanama unyobora. Nshaka Yesu ngo ansindire umwanzi, njyenyine nzi ko ntacyo maze. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu niwe murengezi, si inshuti yacu abanyabyaha se. Nshaka Yesu, nafashwa n'undi se? Nta wundi ukunda abantu nkawe. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu ni inshuti yanjye ubu, ni umujyanama uhora unyobora. Nshaka Yesu ngo ansindire umwanzi, njyenyine nzi ko ntacyo maze. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu niwe murengezi, si inshuti yacu abanyabyaha se. Nshaka Yesu, nafashwa n'undi se? Nta wundi ukunda abantu nkawe. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu niwe murengezi, si inshuti yacu abanyabyaha se. Nshaka Yesu, nafashwa n'undi se? Nta wundi ukunda abantu nkawe. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba, mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine, none n'iteka ryose njye nshaka Yesu. Nshaka Yesu, nshaka Yesu, nshaka Yesu ntasiba,
mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine none n'iteka ryose nje nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu ntasiba mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine none n'iteka ryose nje nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu ntasiba mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine none n'iteka ryose nje nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu nshaka Yesu ntasiba mu mahoro mu byago niwe nshaka wenyine none n'iteka ryose nje nshaka Yesu.